nyuma ya raporo ngarashyizwe hanze n'umuryango Human Rights Watch ku bucucuke mu magereza iyo mu Rwanda bugeze ku kigero cy'124 gice kimwe ku ijana muri make ubushobozi bw'amagereza mu Rwanda bukaba bufite imfungwa nyinshi ugereranyije n'ubushobozi zahawe zo kwakira abantu kandi bikubiye mu iteka ry'inama y'abaminisitiri yateranye tariki 8 z'ukwezi kwa 9 Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ndetse n'abaminisitiri bagiye batandukanye mu gihugu cy'u Rwanda bemereje hamwe imbabazi ku mfungwa zirenga 1,800 mu bafite ibyaha byoroheje ndetse n'abendaga gusoza ibihano byabo akanyamuneza ni kose ku miryango y'abana barekuwe ndetse abapapa n'abagore dore ko benshi batangazaga ko ubuzima bukomeje kubagora ku babyeyi bamwe bafite abagabo bafunze ndetse no ku babyeyi bari barabuze abana babo cyangwa abana babo bafungiye ibikorwa bigiye bitandukanye birimo ubujura ukomeretsa ku bushake ndetse no kwibiza imbabazi zikunda gutangwa n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda kubenda gusoza ibihano byabo kandi ari cyo amategeko ko ateganya kuri benshi baba barakomeje kugenda bitwara neza mu gihe baba bakurikiranye iby'igifungo cyabo kandi inama y'abaminisitiri emerejwe indi myanzuro igiye itandukanye gusa iki nicyo benshi mu banyarwanda baje kuba bagaragaza ko cyakoze ku mitima yabo ndetse bisa nkaho Human Rights Watch isubijwe nyuma y'uko yakomeje kuzamura ibirego bigiye bitandukanye ku mu magereza y'u Rwanda hari ubucucike buteye ubwoba ndetse ari impungenge ku bantu raporo nk'izi zikunze kuvugwaho rumwe ku mugabane wa Afurika muri rusange dore ko raporo za Human Rights Watch ndetse n'izindi raporo zigiye zitandukanye ahanini ziza zibasira ibihugu byo ku mugabane wa Afurika nyamara zikerekana ko binci mu bihugu byo ku mugabane w'Uburayi ari ba miseke igore nyamara mu gihe ukuri kw'ibikorwa n'ukuri kubarirwa mu nyandiko nta hantu biba abihuri namba y'abaminisitiri yatanye tariki 8/2022 iyowe na Perezida Paul Kagame w'u Rwanda yemeje iteka rya minisitiri yemeza ifungurwa ry'agateganyo z'imfungwa zirenga 1,803 bujuje ibisabwa n'amategeko itegeko cyangwa iteka rifungura by'agateganyo abafungwa ryashyizweho umukono na minisitiri w'ubutabera ndetse akaba n'intumwa nkuru ya leta akaba ari Dr. Ugirashebuja Emmanuel ndetse ryasohotse tariki 9 tariki ya 5 ndetse tariki ya 9 z'ukwezi kwa 9 mu mwaka w'2022 igaragaza ko abemerewe gufungurwa by'agateganyo ari abantu bari bafungiye mu magereza atandukanye hirya no hino mu Rwanda bari barahamijwe ibyaha bitandukanye bikaba higanjemo ibyaha byoroheje ndetse benshi komeza kugenda bagaragaza ko ari akanyamuneza ndetse umunezero wakwiye imitima yawe muri rusange muri gereza yawe hafunguye abantu barenga 195 muri gereza ya Rwamagana hafungurwa abantu 287 muri gereza ya Rubavu hafungwa abantu 291 ndetse no muri gereza ya Muhanga hari kurwa abandi 211 ni muri mu gihe abari bafungiye muri gereza za Nyarugenge hafunguwemo abyagateganyo abasaga 148 ya Rusizi afungurwamo abasaga 123 naho gereza nkuru ya Gicumbi afungurwamo abasaga 105 izi ni imbabazi zitangwa ndetse hari icyo amategeko ateganya kuri benshi baba bagiriwe ubu buntu dore ko abari nk'imboneka rimwe kubona bafunguwe mu buryo nk'ubu ndetse bakaba batangaza ko ari akanyamuneza gakomeze kwibasira imitima yabo kandi no muri gereza zigiye zitandukanye ziherereye mu ntara z'amajyepfo ndetse n'uburasirazuba urugero nka gereza yo mu Bugesera harekuwemo abasaga 75 gereza ya Nyanza irekurwamo abasaga 58 gereza nkuru ya Musanze irekurwamo abasaga 48 gereza ya Ngoma irekurwamo abasaga 29 ndetse n'abagore gusa bafungirwa muri iyi gereza ya Ngoma Nyamagabe harekuwemo 22 mu gihe muri Nyagatare harekuwemo abasaga 11 ibi ni ibikorwa bikunze kuranga umuyobozi mukuru w'igihugu cy'u Rwanda muri gahunda ngari yo kudohora ndetse no gufasha aba bose baba barakatiwe dore ko higeze no gushaka gusinya itegeko gisimbura gifungo kuba bafite ibyaha byoroheje ndetse akaba ari ibyo inteko ishinga amategeko y'u Rwanda gikomeza kwigaho umunsi ku munsi mu bikorwa bigiye bitandukanye hirya no hino mu Rwanda mu bafunguwe amakuru yaje kubatangaza ko wari ufite igihano ikinini nari uwakatiwe imyaka 10 ndetse ufite igihano gito cyose cyoroheje muri bo akaba ari wari ufite igihano cy'imyaka 2 byiganjemo mu gukubita mu gukomeretsa ku bushake ndetse nk'ubujura nk'uko twakomeje kugenda tubigarukaho mu makuru n'umuri dukomeza tugenda tubaha andi makuru aratangaza ko benshi mu barekuwe muri aba basaga 1,400 mu by'ukuri abenshi bari barakatiwe igifungo cy'imyaka 3 bishatse gusobanura ko n'ubundi benshi muri bo bari muri gahunda ngari zo kuba barekura cyangwa se basoza ibifungo byabo ibi byaje bishimangira raporo yakozwe na komisiyo y'uburenganzira bwa muntu yakozwe hagati y'imyaka 2022
ndetse na Kamena mu mwaka 2021 yagaragaje ko icyo gihe hari hafungiyemo mu magereza yatandukanye hirya no hino mu Rwanda abantu 76,000 n'abantu 990 mu gihe muri bo harimo abagabo 70,070 ndetse n'abantu 5,508 n'abagore 5,000 n'abantu 81 mu gihe abana ndetse n'abahungu bari 313 abakobwa ari 12 muri rusange bisobanuye ko igihe izo mfungwa zanganaga n'ibihumbi 76,000 n'abantu 99 gereza zari zifite ubushobozi bwo kwakira 61,000 n'abantu 301 aribyo bituma raporo ya Human Rights Watch yazamuye ikerekana ko amagereza yo mu Rwanda arimo ubucucike bungana n'124 n'igice kimwe kwijana muri rusange ari kitegeko riteganya ku bantu baba bafunguwe by'agateganyo dore kiza atari imbabazi ndetse hari aho amategeko agaragaza ko warekuwe by'agateganyo ashobora kongera gusubira mu gifungo cyangwa se gusubira mu gihano yahawe mu gihe atubahirije ibi bikurikira reka mbagezeho rero icyo amategeko ateganya ku muntu wafunguwe by'agateganyo katiwe ufunguwe by'agateganyo hari ibyo ategeko anitegeko birimo kwiyereka umushinjacyaha mu rwego rw'ibanze rwahatuye cyangwa se ahabarizwa aho ubushinjacyaha bukorera no kumumenyesha umudugudu akagari ndetse n'umurenge n'akarere yaho yaba atuye mu gihe kitarenze iminsi 15 bisobanuye ko muri abo bose basaga 1,800 barekuwe mu gihe kitarenze ibyumweru 2 bagomba kuba biyerekanye ndetse biyeretse umushinjacyaha w'urwego rw'ibanze waho batuye ndetse bagakomeza kugenda bakurikiranye zina nzego nk'uko kandi twagiye tubigarukaho asabwa kandi kwitaba umushinjacyaha ku rwego rw'ibanze rwahatuye aho ubushinjacyaha bukorera inshuro imwe mu kwezi ku munsi wagenwe n'umushinjacyaha bitewe n'imirimo ye ndetse ku rwego rw'ibanze ndetse no gusaba ministri ufite ubutabera mu nshingano ze uruhushya igihe cyose ashatse kujya mu mahanga ibi ni byerekana ko gutoroka nabyo ari igihe bita bitekerezwa na benshi babadorohorewe akaba ariyo mpamvu bashyizemo ingingo yo kwitabaza ministri ufite ubushinjacyaha mu nshingano ze kumumenya mu gihe waba ugize urugendo rw'akazi cyangwa se izindi mpamvu izo ari zose zishobora gutuma usohoka mu gihugu cya Minisitiri ufite ubutabera mu nshingano abisabwe n'umushinjacyaha ashobora kwambura umuntu ifungurwa ry'agateganyo bitewe n'impamvu zirimo kuba uwafunguwe akatiye kubera ikindi cyaha cyangwa se mu rubanza rwabaye ndakuko wafunguwe kandi by'agateganyo atitwaye neza ku buryo bugaragara cyangwa se kuba uwafunguwe by'agateganyo tubahirije kimwe mu byategetswe na leta cyangwa se n'iriteka ashobora kongera kwakwa buno burenganzira yahawe bwo kuba afunguwe by'agateganyo mu gihe kandi byihutirwa umushinjacyaha ushobora gufata uwakatiwe wafunguwe by'agateganyo ugahita bubimenyesha ministri ufite ubutabera mu nshingano ze akaba ari imbabazi n'ubundi zikubiye mu nama y'abaminisitiri yateranye tariki 8 z'ukwezi kwa 9 ndetse perezida wa Repubulika y'u Rwanda yongera kudohorera benshi mu banyarwanda gusa bafite ibyaha byoroheje ndetse benshi muri bo bakaba bizeje abanyarwanda ko bagiye guhinduka ndetse bafashe isomo mu bikorwa n'ubundi bakomeje kugenda bakora hirya no hino ndetse bakaba bijeje benshi mu bo basanze mu buzima busanzwe ko bagiye gufatanyiriza nabo hamwe kuba urwababyaye ndetse zimwe mu ngeso z'abaranze ndetse zakomeje kugenda zibaranga zanatumye bakatirwa bagiye kuzireka ndetse banaziretse ahubwo bagiye gufatanya mu bukangurambaga n'abandi mu kwiyubakira u Rwanda ruzira ikibi ndetse u Rwanda rw'amata n'ubuki.